Itangiriro igice cya 28. Isaka ahamagara Yakobo amuhesha umugisha, aramwihanangiriza ati ntuzarongore umunyakananikazi. Haguruka ujye i Padanaramu kwa Betuweli sogokuru, usabeyo umugeni mu bakobwa ba Labani nyokorome. Kandi Imana ishobora byose iguha umugisha, ikororotse ikugwize ubiteraniro ry'amahanga. Kandi wowe n'urubyaro rwawe narwo ibaha umugisha yahaye Aburahamu, kugira ngo uragwe igihugu cy'ubusuke bwawe icy'Imana yahaye Aburahamu. Isaka yohereza Yakobo, aragenda ajya i Padanaramu kwa Labani mwene Betuweli umwaramu, umusaza wa Rebeka nyina wa Yakobo na Esawu. Kandi Esawu abonye yuko Isaka yahesheje Yakobo umugisha, akamwohereza i Padanaramu gusaba y'umugeni, kandi ko yamwihanangirije akimuhesha umugisha ati ntuzarongore umunyakananikazi, kandi ko Yakobo yumviye se na nyina akajya i Padanaramu. Esawu abona yuko abanyakananikazi batanezeza se Isaka, ajya kwa Ishimayeli asabayo Mahalati umukobwa wa Ishimayeli ya Aburahamu mushiki wa Nebayoti, amuharika babagore afite. Yakobo ava i Berisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe, n'urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi. Kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati ni ukuri Uwiteka ari aha hantu, nanjye nari ntabizi. Aratinya aravuga ati erega ahantu hateye ubwoba, ahantu nta kindi ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta yerayo. Aho hantu ahita Beteli, ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye, ikandindira muri urugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro. Uwiteka azaba Imana yanjye, niriwe nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana yanjye. Kandi ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha 1/10. Itangiriro igice cya 29. Yakobo akomeza urugendo agera mu gihugu cy'abanyaburasirazuba, abona iriba riri mu gasozi ririho imikumbi y'intama 3 ziryamye, kuko kuri iryo riba buhiriraga imikumbi, kandi igitare kigomeye amazi cyari kinini. Aho niho imikumbi yose yateraniraga, bagatembagaza cya gitare bakagikura ku munwa w'iriba, bakuhira intama bakagisubiza ku munwa w'iriba aho gihora. Yakobo abaza abungeri ati bene data muravahe? Baramusubiza bati turi Abanyaharani. Arabaza ati muzi Labani mwene Nahori? Baramusubiza bati turamuzi. Arababaza ati araho? Baramusubiza bati araho, kandi dore umukobwa we Rasheli azanye intama. Arababwira ati dore ntiburira igihe cy'amahindura ntikirasohora, mwuhire intama mugende muziragire. Baramusubiza bati ntitubibasha, imikumbi yose itaraterana. Bagatembagaza igitare bakagikura ku munwa w'iriba, nibwo turibone kuhira intama. Akivugana nabo, Rasheli azana intama za se, kuko ari we uziragira. Nuko Yakobo abonye Rasheli mwene Labani nyirarume n'intama za Labani nyirarume, yegera iriba, atembagaza cya gitare agikura ku munwa w'iriba, yuhira umukumbi wa Labani nyirarume. Yakobo asoma Rasheli araturika ararira. Yakobo abwira Rasheli yuko ari mwene wabo wa se, ko ari mwene Rebeka, arirukanka abibwira se. Nuko Labani yumvise inkuru ya Yakobo mwishywa we, arirukanka aramusanganira, aramuhobera, aramusoma, amujyana iwe. Abwira Labani ibyabaye byose. Labani aramubwira ati ni ukuri uri amaraso yanjye n'ubura bwanjye, abana nawe ukwezi kumwe. Labani abaza Yakobo ati kuko uri mwene wacu nicyo gituma unkorera ku busa? Urashaka ko nzaguhemba iki? Kandi Labani yari afite abakobwa 2, umukuru yitwaga Leya, umuto yitwaga Rasheli. Leya yari afite amaso atabengerana, ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza. Yakobo abenguka Rasheli, asubiza Labani ati ndagutendera imyaka 7, uzanshyingire Rasheli umukobwa wawe muto. Labani aramusubiza ati kumuguha biruta kumuha undi muntu wese, gumana nanjye. Nuko Yakobo atendera imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rasheli, imuhanira n'iminsi mike kubw'urukundo amukunze.
Yakobo atebutsa kuri Labani ati shingira umugeni wanjye murongore kuko ndangije iminsi yanjye. Labani atora abakwe baho bose arabatekera arabagaburira, nimugoroba azana Leya umukobwa we aramumushyingira aramurongora. Labani atanga Zilupa umuja we amuha umukobwa we Leya ho indongoranyo. Mu gitondo Yakobo abona ari Leya, abaza Labani ati wangize ibiki? Rasheli siwe natendeye, niki gitumye undiganya utyo? Labani aramusubiza ati iwacu ntibagenza batyo gushyingira umuto basize umukuru. Mara iminsi 7 y'uwo tubone kugushyingira n'uriya, yindi myaka 7 uzatenda. Yakobo abigenza atyo, amara iminsi 7 ya Leya. Labani amushyingira Rasheli umukobwa we, kandi Labani atanga Biluha umuja we amuha Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. Yakobo arongora na Rasheli, akundwa akaza Rasheli, anyungwa akaza Leya, atenda kuri Labani indi myaka 7. Uwiteka abona ko Leya anyungwa akaye azibura inda ye, ariko Rasheli yari ingumba. Leya asama inda abyara umuhungu amwita Rubeni, ati nuko Uwiteka yabonye umubabaro wanjye, noneho umugabo wanjye azankunda. Asama indi nda abyara umuhungu ati kuko Uwiteka yumvise nyungwakaye, nicyo gitumye anyongera n'uyu, amwita Simewoni. Asama indi nda abyara umuhungu ati noneho ndafatana n'umugabo wanjye kuko twabyaranye abahungu 3, nicyo cyatumye yitwa Lewi. Asama indi nda abyara umuhungu ati ubu ndashima Uwiteka, nicyo cyatumye amwita Yuda, abarekera kubyara. Itangiriro igice cya 30. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo, agira mukuru w'ishyari, abwira Yakobo ati mpa abana nutabampa simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo, aramubaza ati ndi mu cyimbo cy'Imana se ko ari yakwimye imbuto iva mu nda yawe? Aramusubiza ati dore umuja wanjye Biluha umugira inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye, nanjye mbonere urubyaro kuri we. Amushyingira Biluha umuja we, Yakobo amugira inshoreke. Biluha asama inda abyara na Yakobo umuhungu. Rasheli aravuga ati Imana incira urubanza ndatsinda, kandi inyumviye impa umuhungu, nicyo cyatumye amwita Dani. Biluha umuja wa Rasheli asama indi nda abyara na Yakobo umuhungu wa 2. Rasheli aravuga ati ntiyanije mwene data gukirana gukabije ndamutsinda, amwita Nafutali. Leya abonye yuko yarekeye aho kubyara, yenda Zilupa umuja we amushyingira Yakobo. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati mbonye umugisha, amwita Gadi. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa 2. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe, amwita Asheri. Mu isarura ry'ingano Rubeni ajya mu gasozi abona amadudayimu, ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze mpa ku madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati kuntwarira umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'amadudayimu y'umwana wanjye? Rasheli aramusubiza ati none iri joro arakurarira n'umpa amadudayimu y'umwana wawe. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri, Leya arasohoka aramusanganira aramubwira ati ukwiriye kundarira kuko ntanze amadudayimu y'umwana wanjye ho ibihembo. Amurarira iryo joro, Imana yumvira Leya asama inda, abyarana na Yakobo umuhungu wa 5. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye, amwita Isakari. Leya asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa 6. Leya aravuga ati Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu 6, amwita Zebuluni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye, asama inda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yozefu. Ati Uwiteka anyongere undi muhungu. Nuko Rasheli amaze kubyara Yozefu, Yakobo abwira Labani ati sezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho nigendere kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati icyampa nkakugiraho umugisha kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha. Ati nca ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati uzi uko nagutenzeho kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira, kuko ayo wari ufite ntaraza yari make, none yarorotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari ibitungisha urwanjye rugo? Aramubaza ati nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati ntacyo uzampemba, ahubwo nunkorera iki nzongera nkuragirire umukumbi nkurinde. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose, nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose, n'intama z'ibikara zose, n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye.
gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya. Hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo, n'intama yose itari igikara, n'izimbonekaho uzazita inyibano. Labani aramusubiza ati, nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene, y'ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose, ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo, agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere, zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo akarobanura izivutse, akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi ye ukwayo ntayiteranye n'iya Labani. Kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze, Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegere hagati yatwo, ariko zaba mbi ntadushyireho, bituma imbi ziba iza Labani, inziza zikaba iza Yakobo. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe.